hari ibintu dukora gahoro gahoro ingaruka ntizihite ziza, ariko kuba zitaje ntabwo bivuze ko ikosa ritabaye, ariko icyo ukoze uyu munsi kiragenda kikajya imbere kikajya kugutegereza. Aho harimo abavuga bati ubundi ntiwagikira kubera ko wagikuye mu muryango wawe, abandi bakongera bakavuga bati nushaka umugabo icyo gifu uzagikira. Umuntu ukunda kugira ishyari arwara igifu kigoye, arwara igifu kibi kigapfuka kikazaho ibisebe kikamurya kikamubangamira. Umusaza we waramubaze igifu, noneho ngo hari ukuntu bajya bakibaga bagasigaho agace kamwe, bakareba bakavuga bati aho kugira ngo kizaguhitane ahubwo bakakubaga noneho bagasigaho agace kamwe. Urumva ko rero kugira ngo bigere ku rwego rwo kuba wabagwa igifu ni uko ibyo bintu biba byaramaze kurengerana cyane. Uzi kugucengezamo iriya kamera akantu kaba kajya kumera nk'aka ngaka bakakwasamura bakagasesekamo indani bakagashyiramo, ntabwo ari ibintu biba byoroshye. Urugero rworoshye uzarebe nk'iyo wenda utamiye nk'ikintu gishyushye cyane mu kanwa kikakotsa, harimo abahita bagicira ariko harimo n'abahita bakimira. Noneho ibibazo rero iyo ukimize aho kigiye kujyaho urumva kiri buhangize bingana gute. Abantu bakunda kunywa amazi mu gitondo cya kare akonje nayo ntabwo ari meza, kubera ko iyo ukomeje kuyanywa igihe kirekire nayo aba azagera igihe akagutera igifu, ahubwo uyakoresha mu buryo bwo kuba ari amazi y'akazuyazi. Bafatwa n'ibyo bita ngo ni hangover, mu gitondo akabyuka aruka, akabyuka yacitse intege, akabyuka yabuze amahoro, akabyuka umutwe umeze nabi. Ziriya ni ingaruka nyine z'ibintu uba wanyweye, kandi bikagira n'ingaruka ku gifu, noneho igifu nacyo kigahita kikwereka ko ibintu wagihaye atari byiza. Hari igitabo kimwe nigeze gusoma ho bavuze ko igifu gifite ubushobozi kwa kundi uba uri no kurya warangiza ugasukamo n'amazi, cyagukubita byibura inkoni zitari munsi ya 30. Rero urumva ko kibabaje cyane. Nk'uko uzi mu gikoni cyangwa se n'ahandi hantu hose hakwiriye isuku, ni nako no mu mubiri wawe hakwiriye isuku. Buriya mbere y'uko wiborosa, mbere y'uko ukaraba hano inyuma ku mubiri, uba ukwiriye kubanza gukarabya imbere, kubera ko niho haba hagiye ibintu byinshi byakanatezamo akajagari n'umwanda. Si iyo safuriya uyibonye ukabona bari kuvangiramo ibyo bintu batayogeje, ibyo bintu batekeyemo babiguha wabirya cyangwa se wabinywa? Uko rero ni nako no mu gifu cy'umuntu utajya unywa amazi bihagije haba hameze, cyangwa mu nda ye. Ukumva hano hagati n'ubundi hagati y'umutima hano haruguru y'inda gatoya, ukumva hameze nk'aho mo imbere hari gushya, ukagira ngo barahacanye, ukagira ngo harimo umuriro, ukagira ngo suzi nyine uko bimeze. Icyo gihe nabwo nubyumva ujye umenya ko igifu cyawe gifite ikibazo. Ngiza ufata ayo mazi y'akazuyazi ukamuriremo indimu imwe, numara gukamuriramo indimu imwe ushyiremo ibiyiko 2 by'ubuki, noneho ayo mazi y'akazuyazi uyanywe. Ngaya amakosa 10 ukora utabizi. Ngibi ibintu ushobora kwirinda, wamara kubyirinda ibyo bintu ukaba utandukanye no kuba wakongera kwatakwa n'igifu. Ndagusuhuje wowe uduteze amatwi aho uherereye aho ariho hose, mwifurije gukomeza kugubwa neza. Nawe utaguwe neza mwifurije gukira ukamera neza. Igifu rero ni indwara mbi, ni indwara yica abantu benshi, ni indwara ibuza amahoro umuntu akabaho ameze nk'aho atariho kubera ubwo burwayi bwonyine. Hakaba abantu bafite imyumvire myinshi igiye itandukanye ku burwayi bw'igifu, aho harimo abavuga bati ubundi ntiwagikira kubera ko wagikuye mu muryango wawe, abandi bakongera bakavuga bati nushaka umugabo icyo gifu uzagikira. Ibyo bintu byose ni ibintu nyine abantu baba bagenda batekereza bigiye bitandukanye, gusa ntabwo ari byo. Igifu kiravurwa kigakira. Igifu ntabwo uzagikira kubera ko wasanze umugabo gusa, ahubwo aya makosa twaragiye dufata ibintu byinshi byatera buno burwayi bw'igifu, noneho dukuramo iby'ingenzi cyane, bya bindi koko biba bikomeye, bya bindi koko biba bifite imbaraga kurusha ibindi. Naho ubundi ni byinshi cyane byatera igifu,
ariko aya ngaya yo ni amakosa nawe ubwawe uri buze gusanga wajyaga, ibyinshi muri byo uri buze gusanga n'ubundi wajyaga ubikoresha. Undi nawe nabonye ni uwo wagiye kwa muganga arwaye igifu, noneho urabona kwa muganga kugira ngo hari urwego kigeraho ku buryo bisaba ko bafata kamera bakayihenengeza bakayinjizamo indani, noneho bamara kwinjizamo kugira ngo bapime nyine bafate amashusho barebe se igifu cyawe gifite ikihe kibazo, noneho bamenye n'ibyo ujye kuvura ibyo ari byo. Uzi kugucengezamo iriya kamera, akantu kaba kajya kumera nk'aka ngaka, bakakwasamura bakagasesekamo indani bakagashyiramo, ntabwo ari ibintu biba byoroshye. Rero ngaya amakosa 10 ukora utabizi, ngibi ibintu ushobora kwirinda, wamara kubyirinda ibyo bintu ukaba utandukanye no kuba wakongera kwatakwa n'igifu. Si igifu gusa, ahubwo aya makosa areba no ku bindi bigiye bitandukanye, kuko ni amakosa, ni inzira cyangwa se ni intandaro, ni imwe mu nzira nyinshi cyane z'indwara zigiye zitandukanye. Ikosa rya mbere ni kumwe umuntu arya ibiryo, yamara kubirya ako kanya akibirangiza agahita yirukankira kujya kuryama mu buriri. Ibi bintu ni bibi cyane. Noneho si bibi gusa ku kibazo cy'igifu, ahubwo ni bibi no ku buzima busanzwe. Reka dutange nk'urugero, urabona kumwe iyo urwaye hari ukuntu urwara nk'ino cyangwa ukarwara nk'akaboko nk'urutoki cyangwa ukaba warwara nk'iryinyo. Uzumve iyo urwaye urugingo rumwe rwonyine uba wumva umubiri wose umeze nk'aho urwaye. Ni ukuvuga ngo rero umubiri wose urakorana, ingingo zose zirakorana. Iyo rumwe rugize ikibazo n'izindi zimera nk'aho zigize, n'izindi ziba zimeze nk'aho zigize ikibazo. Rero wakwibaza uti se kubera iki kurya ugahita ujya kuryama ari ikibazo ku gifu cyangwa no ku bundi burwayi? Ni ukuvuga ngo ubundi iyo umaze kurya igifu kiba kigomba kugogora cyangwa se kigakora ibyo wariye kikabisya neza, noneho bikavamo bikajya mu mara bigakomeza bikagenda n'ahandi hose bigomba kujya. Ariko igihe bikiri mu gifu biba ari ikibazo, kubera ko ugiye kuryama kandi igifu gikeneye support, gikeneye ubufasha bw'izindi ngingo kugira ngo kibashe kuba cyanogereza ibyo kurya neza. Icyo gihe kirahababarira, icyo gihe kirahangirikira. Gusa si ibyo ngibyo gusa, ahubwo igihe cyose uryamana ibyo kurya mu nda bishobora kuba byagutera ibintu bigiye bitandukanye, harimo gutuba k'ubwenge, harimo kurwara umutwe udakira, harimo guhora na stress zidashira, harimo kuwiyumvamo umunabi utazi ahantu uturuka, n'ibindi bigiye bitandukanye. Rero iyi ngingo ya mbere, iri kosa rya mbere, urigerageze utangire kwimenyereza kujya urya byibura usige hagati y'amasaha 2 n'3 kugira ngo ujye kuryama igifu cyamaze kugogora ibyo wariye. Ikosa rya kabiri ni ukuryagagura cyangwa se kunywagagura. Ibi ngibi nimbivuga ubisobanukirwe muri buno buryo. Hari abantu usanga kuva mu gitondo kugera nimugoroba ari kurya, ari kunywa, ari kurya, ari kunywa, mbese atigeze aha agahenge byibura igifu cyangwa se umubiri cyangwa inda ye. Kurya buri kanya byangiza igifu, byangiza n'izindi ngingo. Si igifu gusa, kubera ko igifu nacyo kiba kigomba gukora umurimo gishinzwe gukora wo kunogereza ibyo kurya, ariko kikanaruhuka. Rero weho iyo ukomeza ugipakira upakira, mu kanya usubira kurya, mu kanya usubira kunywa, ibyo bintu nabyo byangiza igifu ku rwego rwo hejuru. Niba rero wifuza kugikira cyangwa udashaka kuba wazahura n'izo ngaruka, gerageza ujye urya kuri gahunda, ubundi byibura hagati y'igaburo n'irindi uba ugomba gushyiramo hagati y'amasaha 5 na 6. Hari umusaza umwe twari kumwe, uretse ko ubu ngubu yarasinziriye, ariko umusaza we baramubaze igifu, noneho ngo hari ukuntu bajya bakibaga bagasigaho agace kamwe, bakareba bakavuga bati aho kugira ngo kizaguhitane ahubwo bakakubaga noneho bagasigaho agace kamwe. Urumva ko rero kugira ngo bigere ku rwego rwo kuba wabagwa igifu, ni uko ibyo bintu biba byaramaze kurengerana cyane, biba byaramaze kuba ibindi bindi. Ikosa rya gatatu ryagutera kurwara igifu ni ukurya ibiryo bishyushye cyane cyangwa se kunywa ibintu bishyushye cyane, bya bintu biba biri guhinda umuriro. Biriya bintu ntabwo nabyo ari byiza. Urugero rworoshye,
uzarebe nk'iyo wenda utamiye nk'ikintu gishyushye cyane mu kanwa kikakotsa, harimo abahita bagicira ariko harimo n'abahita bakimira. Rero impamvu ubona mu kanwa hahita hakubangamira cyane ukumva ntago akanwa kahise kakwereka ingaruka za cya kintu ushyizemo gishyushye cyane, ni ukuvuga ngo ni uko akanwa gahita kakwereka ako kanya ingaruka za bya bintu bishyushye ugahaye. Noneho ibibazo rero iyo ukimize aho kigiye kujyaho urumva kiri buhangize bingana gute? Nabyo rero ntabwo ari byiza. Niba ugiye gufata ibintu bishyushye, gerageza ufate ibintu bishyushye bitotsanya cyane, byibura biri mu rugero ku buryo ki bitabangamira igifu cyawe. Si ku bishyushye gusa ahubwo n'ibintu bikonjereye cyane, nk'ibintu bivuye muri firigo, nk'ibintu bikonje cyane, biriya bintu nabyo ntabwo ari byiza ku gifu cyawe, nta nubwo ari byiza no ku buzima bwawe. Niyo mpamvu bavuga ko byibura ubundi ikintu kivuye muri firigo kiba kigomba kumara nk'iminota 30 cyangwa isaha ukabona kuba wagikoresha. Si ku ibyo gusa ahubwo no ku bantu bakunda kunywa amazi mu gitondo cya kare akonje, nayo ntabwo ari meza, kubera ko iyo ukomeje kuyanywa igihe kirekire nayo aba azagera igihe akagutera igifu, ahubwo uyakoresha mu buryo bwo kuba ari amazi y'akazuyazi. By'amazi nabyo turaza kugira icyo tubivugaho muri iyi ngingo naho arimo. Ikosa rya kane abantu bajya bakora rikaba ryabatera nabyo zino ngaruka, ni ukwiyicisha inzara igihe kirekire cyangwa se kwiyiriza ubusa igihe kenshi. Kwiyicisha inzara igihe kirekire, kwiyiriza ubusa kenshi cyane, biriya bintu nabyo ntabwo ari byiza ku buzima bwawe, nta nubwo ari byiza ku gifu. Bitewe n'iki? Ujya ubona nka kuno ujya uregera nk'isaha cyangwa telefone ugashyiramo alamu, cyangwa abantu bazi nk'amarobo ukuntu akora, aba yaragiye nyine yesitarwamo ibintu noneho akajya ayikoresha mu gihe runaka. N'umubiri nawo rero ufite sisiteme ukoreramo, ni ukuvuga ngo kuno hari amasaha agera noneho umubiri ukakira nk'aho hari ikintu wariye. Igifu rero cyo gihita kizana indurwe ziturutse mu rwagashya no mu mwijima, noneho za ndurwe iyo zije zigasanga nta kintu wariye, igifu nyine kirahangirikira, nawe uri kubyumva. Niyo mpamvu biba byiza ko ugomba kurya kandi ukarya kuri gahunda nziza. Noneho tukiri no kuri iki ngiki cyo kwicisha inzara, nabyo ubyumve neza, ni na kimwe mu muti uvura igifu. Hari igihe biba ari ngombwa ko ufata wenda nk'umunsi umwe ariko udakabije, atari iminsi myinshi, atari igihe kirekire cyane, ukiriza ubusa. Nabyo bigira ingaruka nziza ku gifu, ariko iyo bibaye kenshi noneho ahubwo biba ikibazo, bikagitera ikibazo, ukaba byakuviramo intandaro yo kuba wakwatakwa nacyo. Nabyo iyo ngingo ndizera ko yumvikanye neza. Ikosa rya gatanu ni ukunywa amayoga menshi. Kunywa ibisindisha byinshi buriya nabyo ni bibi cyane ku gifu, si na bibi ku gifu gusa ahubwo ni na bibi muri rusange. Ubona nko ku bayanywa nka mu gitondo bakajya bafatwa n'ibyo bita ngo ni hangover, mu gitondo akabyuka aruka, akabyuka yacitse intege, akabyuka yabuze amahoro, akabyuka umutwe umeze nabi. Ziriya ni ingaruka nyine z'ibintu uba wanyweye, kandi bikagira n'ingaruka ku gifu, noneho igifu nacyo kigahita kikwereka ko ibintu wagihaye atari byiza. Rero kuba wanywa amayoga menshi, cyane ko noneho n'abayanywa bajya bayanywa bakayanywa ari ibintu binakonjereye cyane, kandi twabonye ko ibintu bikonjereye cyane nabyo atari byiza ku gifu. Wageze guhuza ibintu bikonjereye cyane, wageze gushyiramo amayoga menshi cyane, ibyo byose nabyo ntago ari byiza, ahubwo ugerageza kuba wabyirinda kugira ngo ukomeze ugubwe neza. Ikosa rya gatandatu noneho ni ukurya unanywa. Iri kosa ryo abantu benshi bararikora cyane, kurya usomeza, biriya bintu ntago ari byo, ntago ari byiza, si ku gifu gusa no ku buzima busanzwe ntago aba ari ibintu bikwiriye kuba warya uri no kunywa. Ubundi niba ushaka kunywa, ushobora kunywa mbere y'iminota 30 mbere y'uko ufata igaburo, cyangwa se ukanywa nyuma yaho y'isaha 2 cyangwa se isaha 3, noneho bigafasha igifu gukora neza ibyo wagihaye,
hanyuma n'ibyo ngibyo ushaka kunywa ukaba wabinywa igihe cyamaze gukora umurimo wacyo. Reka nkwereke noneho kuriya amazi noneho kuno uba uri kurya unasomeza amazi byo bikaba bibi cyane cyane cyane, ariko bikaba bibi cyane kurushaho. Reka nkubaze, reba nawe utumye nk'umuntu uri nko kurya ukumva ushaka kunywa amazi, ugatuma nk'umuntu amazi yo kunywa akayazana kugira ngo ayaguhe, akayasuka mu biryo uri no kurya. Ese uri kumva byakugendekera gute? Ufite ubushobozi wamugira gute? Uwo mujinya, ubwo burakari wagira cyangwa se uko wamufata, ni nako igifu kigufata iyo uri kunywa unarya. Hari igitabo kimwe nigeze gusoma ho bavuze ko igifu gifite ubushobozi kwa kundi uba uri no kurya warangiza ugasukamo n'amazi, cyagukubita byibura inkoni zitari munsi ya 30. Rero urumva ko ukibabaje cyane, ni uko kidafite umunwa ngo kivuge, ni uko ari urugingo nyine, gusa nubwo kitavuga aka kanya ngo kikwereke ingaruka, ariko iyo ukomeje kubikora uba uzagera igihe kikakwataka, uburwayi bwacyo bukakubera ikibazo, noneho ugasanga ubayeho utameze neza. Rero icyiza ni uko wabyirinda ukimenyereza kuba wajya ukoresha ibintu muri gahunda yabyo. Irindi kosa rya karindwi ni ku bantu bakunda kunywa ikawa. Ikawa ntabwo nayo ari nziza kubera ko ibamo kafeyine, kandi kafeyine ni mbi cyane ku gifu, kubera ko kafeyine yongera acide nyinshi cyane mu gifu. Rero igifu kikaba cyapfuka cyangwa se kikaba cyazana ibisebe. Si ikawa gusa, ahubwo ni n'ibindi bintu byose uzibamo kafeyine ntabwo ari byiza ku mubiri wawe, ntabwo ari byiza ku buzima bwawe. Si ikawa gusa, ahubwo ikindi kintu nacyo ugomba kwirinda tukiri kuri iyi ngingo, ni ukwirinda ibintu by'urusenda. Urusenda narwo iyo rumaze kuba rwinshi ruragenda rukangiza igifu. Si ukwangiza igifu gusa, urusenda binavugwa ko rwanatera kanseri y'igifu, narwo rero murumva ko ari urwo kwirindwa. Ikindi nacyo ni ibirungo byinshi, bino birungo biri artificial by'ibikorano. Ibi birungo nabyo ntabwo ari byiza ku gifu. Ugerageza kuba wabigabanya, ahubwo ukajya wibanda ku bintu bya naturere, cyangwa se abantu bakunda gukoresha nk'ibintu bino bintu biba bipfundikiye, biza bipfundikiye, byarakorewe mu nganda hirya no hino tutamenya cyangwa se utanazi. Biriya bintu nabyo ntabwo ari byiza. Ujye ugerageza unyuzemo ukunde gukoresha ibintu by'umwimerere, nibyo bitagira ingaruka mbi ku buzima bwawe. Hari nk'umuntu nigeze kubona, mbona noneho we ntibigifata kigira, ntabwo mbizi, ntabwo nabashije kuba namubaza neza. We noneho baragiye bacomekamo utuntu ku buryo ahari nanjye nayoboye nyine uko babigenje kwa muganga, kugira ngo abashe kuba aho abaho agira gute, kubera ko nyine urumva igifu hari igihe cyangirika kikangirika cyane, ku buryo kwa muganga bareba bakabona icyiza, aho kugira ngo kiguhitane bakaba bagira gute, bakaba baguhitamo ukaba bakibaga. Ikosa rya 8 ni kwa kundi noneho urya ukarenza urugero. Biriya bintu nabyo ni bibi cyane. Kumwe urya ukumva inda wabyimbye cyane, ukarya ukumva wabuze amahoro, wakwicara ukumva wapi, wajya kuryama ukumva wapi. Si n'ubusirimu pe, si n'ubusirimu, ahubwo niba uriye urya ibintu biri mu rugero, ariko wirya ibintu ngo urenze miga, igihe dusange nawe ubwawe byakubujije amahoro. Ukumva bikubujije amahoro, ni nako biba byanabujije n'amahoro n'ingingo zawe zikurimo imbere. Kandi zo noneho ntabwo bigarukira aho ngaho, ahubwo ejo cyangwa ejo bundi bishobora kuba byakwereka ingaruka, ugasanga ugiye kuhababarira. Ingingo ya 9 noneho tugeze kuvuga ku byo kunywagagura no kuryagagura, tuvugamo iby'amazi. Ingingo rero ikosa rero rya 9 ritera igifu, si igifu gusa, ritera ibintu bitandukanye cyane, ni ukutanywa amazi ahagije. Iki kintu mucyumve neza. Ubundi ukuntu umubiri ukoze, nk'uko uzi mu gikoni cyangwa se n'ahandi hantu hose hakwiriye isuku, ni nako no mu mubiri wawe hakwiriye isuku. Buriya mbere y'uko wiborosa, mbere y'uko ukaraba hano inyuma ku mubiri, uba ukwiriye kubanza gukarabya imbere, kubera ko niho haba hagiye ibintu byinshi byakanatezamo akajagari n'umwanda, noneho ibyo ngibyo bikagenda, y'amazi wanyweye akagenda akahasukura, hagasigara hameze neza. Reka wenda mbahe nk'urugero,
ufashe nk'isafuriya ugatekeramo ibishyimbo, byavamo ugatekeramo umuceri, yavamo umuceri wavamo ugakubitamo ubugari, ubugari bwavamo ugashyiramo amata. Ese iyo safuriya uyibonye ukabona bari kuvangiramo ibyo bintu batayogeje, ibyo bintu batekeyemo babiguha wabirya cyangwa se wabinywa? Uko rero ni nako no mu gifu cy'umuntu utajya unywa amazi bihagije haba hameze cyangwa mu nda ye. Ejo ukumva umuntu ari gutaka ngo narwaye amara, ngo narwaye igifu, ngo narwaye ng'iki. Mu by'ukuri ibyo bintu byose ugenda ushyira mu nda, iyo hatabayeho gukoresha amazi ahagije ngo agende asukure bya bintu abikuremo, igihe runaka ingaruka uba ugomba kuzazibona. Ariko icyiza ni uko watangira ukimenyereza gukoresha amazi, kandi ugakoresha amazi ku rugero rwiza kandi kuri gahunda nziza, ugakoresha amazi ahagije. Ingingo ya 10 yo reka ne kuyita ikosa, kubera ko bishobora kuba ikosa kimwe ko bitanaba n'ikosa bitewe. Ingingo ya 10 ariyo ntandaro, nayo mu ntandaro zikomeye cyane z'uburwayi bw'igifu, ni ishyari. Kugira ishyari. Umuntu ukunda kugira ishyari arwara igifu kigoye, arwara igifu kibi, kigapfuka, kikazaho ibisebe, kikamurya, kikamubangamira. Ishyari ryo ntago ari ikintu. Muri Bibiliya hari itegeko ribuzanya kwifuza ibintu bya mugenzi wawe. Impamvu ni uko iyo wifuje ikintu cya mugenzi wawe kandi udafite ubushobozi bwo kuba wakibona, bishobora kuba byagutera ishyari. Kandi ishyari noneho si ritera igifu gusa, ritera uburwayi bwinshi cyane bugiye butandukanye, noneho bigatuma nawe ubwawe ubuzima bwawe butagenda neza kubera utameze neza. Si ishyari gusa, harimo no kuba ufite gukunda kugira stress, gukunda kuba urakaye cyangwa ubabaye cyane, kuba ufite intimba n'agahinda. Ibyo bintu nabyo byagutera igifu. Rero ibyo ushoboye kuba wakemura rwose bikemure. Niba hari icyo ushobora kuba wakora ukagihugiramo kandi cyiza, kigasa naho kikwibagiza ibyo bintu bibi cyangwa se izo ngeso zitari nziza, ugikore, noneho urebe ko wagubwa neza ukamererwa neza. Rero ndatekereza ingingo 10 tuzivuzemo, tuzinyuzemo. Gusa si zo gusa, hari n'ibindi byinshi cyane bitera igifu, harimo nko kuba warakoresheje imiti myinshi, cyane cyane nk'iyi miti y'ibinini, nk'ino miti yongera igabanya nk'ububabare, n'iriya miti ya za amapenkira, iriya miti n'indi miti igiye itandukanye myinshi, iyo wayikoresheje cyane nabyo bishobora kuba byakuviramo intandaro yo kuba wakwandura igifu. Rero ibi byose tumaze kubona si ku gifu gusa, ahubwo tubonye ko ari ibintu no mu buzima busanzwe wagerageje kwimenyereza kutabikoresha, wagubwa neza, wamera neza, ukabaho utuje utekanye. Nyuma ya biriya byose rero uzagenda ubona ibimenyetso, cyangwa se harimo n'abagiye babibona, kizakubwira ko warwaye igifu. Mu gice cya 2 naho turi bugarukeho neza cyane tubisobanura mu buryo burambuye. Hari ugutangira kumva uri kuribwa hano hagati mu gatuza, hari ukuntu ujya kumva harimo harakurya, ariko haguriramo imbere, hari igihe binagera n'inyuma. Rero icyo gihe niwumva hari bimeze nk'aho hatangiye kukurya, ujye umenya ko ari kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko ufite uburwayi bw'igifu. Ikindi kimenyetso kigaragaza ko ukirwaye, hari ukuruka amaraso, reka ngerageze mbicemo nirukanka. Hari kuribwa hano mu butikora, hano inyuma, ukumva harimo nk'ibintu by'imisonga, ukumva hari gutera, ukumva hari kokeramo ukuntu, nabyo ni ikimenyetso. Ikindi kimenyetso ni ukujya kumva ukumva hano hagati n'ubundi, hagati y'umutima, hano haruguru y'inda gatoya, ukumva hameze nk'aho mo imbere hari gushya, ukagira ngo barahacanye, ukagira ngo harimo umuriro, ukagira ngo suzi nyine uko bimeze. Icyo gihe nabwo nubyumva ujye umenya ko igifu cyawe gifite ikibazo, noneho ubashe kuba wagana nk'ivuriro cyangwa se nk'umuganga akuvure, akwiteho, kugira ngo bitaza no gukururira n'ibindi bibazo umubiri wose. Ikindi kimenyetso gikunda kubaho cyane, buriya igifu ushobora kukirwara ukagira ngo urwaye indi ndwara, umutwe ukakurya, ukadiyara, mu nda hakakurya, ukumva suzi ukuntu umeze, ukabura amahoro.
nabyo ni bimwe mu bimenyetso bigaragaza ko uba ukirwaye, gusa hari indwara nyinshi nyine zihuza ibimenyetso, ariko nituza kuza kubivugaho neza, ndatekereza ko uri busobanukirwe ku buryo ubutaha nujya uhura n'icyo kimenyetso uzajya uhita wumva icyo urwaye utiriwe ujya muri byinshi. Erega wajya no kwivuza ukajya kwivuza ikintu uzi, biba ari byiza kurushaho, kuko buriya umuganga nubwo akuvura ariko afatikanya nawe kugira ngo, niyo mpamvu akubaza, akakubaza uko umeze, akakubaza buri kimwe cyose, noneho nawe agahuza n'ibyo azi, agahita amenya icyo urwaye, akakugenera umuti ugukwiriye. Rero iyo nawe ugiye kwivuza ariko uzi ikintu urwaye, birafasha cyane. Buriya tutarajya no ku muti, ubu ngubu si na ngombwa cyane ko umuntu yababwira ngo genda ngo ukoreshe ibi, ngo genda ngo uvange ibi, ngo genda uvange ibi. Yego nibyo, iyo umuntu yarwaye uburwayi bukagera ku rwego rwo kuba noneho bwamubuza amahoro, hari umuti uba ugomba guhita ukoresha kugira ngo noneho ukureho ubwo burwayi, ariko noneho nyuma hakaba hari urundi ruhare rwawe nawe ukwiriye kugira ngo utazongera guhura n'ibisa n'ibi ngibi. Rero umuti nyamukuru uvura igifu mu yo uzumva yose, umuti wa mbere wagerageje gukoresha, wagerageje kwirinda ariya makosa yose twabonye, noneho ahubwo ukajya ubigenza neza, ukabikora neza, ukabifinyora neza, ndakubwira ko kongera kurwara igifu byaba bigoranye kuri wowe, warwara ibindi, kandi si igifu gusa waba wirinze, waba wirinze n'izindi ndwara zigiye zitandukanye, kuko biriya bintu twabonye bitera n'izindi ndwara nyinshi, ndetse akaba ari na kimwe mu nzira indwara zitandukanye zinjiriramo. Mbese ziriya ngingo zireba umuntu uwo ari we wese. Nubwo mu isi hatabura ibintu wenda bituma umuntu atiyumva neza, ariko byibura uruhare rwawe ube wararutanze kuri wowe, ubone no kuba watekereza no kuba wakora n'ibindi. Ujya usanga umuntu ukamubuza nko gukoresha nk'ibintu runaka, ariko ntabyumve, ahubwo agakomeza agahatiriza, agakomeza akabikoresha. Kwica ni icyaha, haba ku Mana, haba kuri leta, haba no muri sosiyete. Nawe ubwawe wumvishe umuntu ngo ni umwicanyi, ujya wumva ubitinye, ujya wumva umutinye cyane. Ariko ikibabaje ni uko usanga abantu twebwe dutinya ibyo byose, ariko umuntu agahindukiraho ubwo akiyica, atabizi cyangwa se anabizi ko arimo ariyica. Igihe cyose ikintu ari kibi ku buzima bwawe, ugahindukira wowe ukagikora, ujye umenya ko nawe uri mu mujyi wo kuba wakwiyica. Ikindi, niba hari ibintu wategetswe kudakoresha mu buryo bwo kubungabunga ubuzima bwiza bwawe, ya bindi ugahindukira wowe ukarengaho ukabikoresha, ujye umenya ko uri kwiyahura, uri kwiyica, uri kwiyangiza. Ubwo nawe niwumva hari abo bavuga ngo uyu ni umwicanyi, nawe ntuzirirwe ubitindaho, kubera ko uba waramaze kwiyica wowe ubwawe, nawe uri muri iyo kategori. Erega gupfa si icyaha, n'urupfu si wowe waruzanye mu isi. Ariko nubwo atari icyaha, ariko wowe ubwawe iyo wiyishe bihinduka icyaha. Rero gerageza ikintu cyose uzi ko cyagushyira muri risike yo kuba cyagutera urupfu, cyagutera igihombo, ugapfa uhagaze, ugapfa umeze nk'uwiyahuye, ugapfa umeze nk'uwiroze, icyo kintu ujye ukigendera kure, kubera ko uyu munsi wa none uri aha ngaha, ejo ntabwo uzi ngo uzaba uri hehe, ntabwo uzi ngo uzaba umeze gute. Rero icyiza, gerageza icyitwa cyiza kuri wowe ugiharanire, kubera ko nicyo kintu ubereyeho hano ku isi. Hari ibintu bitatu ubereyeho hano ku isi. Ikintu cya mbere ni ukwiyitaho, icya kabiri ni ukwita ku bawe, icya gatatu ni ukwita ku bandi. Ntabwo rero wajya kwita ku bandi, ntabwo wajya wita ku bawe nawe ubwawe utabashije kubanza kwiyitaho. Irinde ibi ngibi, witwararike muri byo n'ibindi tutavuze hano, kubera ko wowe ni wowe w'agaciro. Ibyo utunze byose, ibyo ufite byose, buri kimwe cyose uwo uri icyo uri cyo, uri cyo kubera ko uhari, uri cyo kubera ko uri muzima, uri cyo kubera ko ufite imbaraga. Ariko ibyo byose iyo byabuze, wowe n'ubundi umeze nk'aho utariho, umeze nk'aho ntacyo umariye isi, umeze nk'aho ubwawe nawe nta kintu wimariye. Erega hari ibintu dukora gahoro gahoro, ingaruka ntizihite ziza, ariko kuba zitaje ntabwo bivuze ko ikosa ritabaye.
ariko icyo ukoze uyu munsi kiragenda kikajya imbere, kikajya kugutegereza. Ariko niba ubuzima bwawe bufashe neza, ukabutwara neza, icyo kwirinda ukacyirinda, icyo kwitwararika ukacyitwararika, wenda nk'umuntu ushobora gucikwa ukagira bikeya bigucika, ariko buriya dusabwa gutanga bikeya ingaruka zikaba nyinshi, kimwe n'uko dusabwa gukora bikeya noneho igisubizo kikaba byinshi. Gerageza rero wirinde ikintu icyo ari cyo cyose cyakwangiriza ubuzima, noneho ubeho wumva utuje, ubeho wumva utekanye, ubeho ufite ubuzima bwiza, wenda nunapfa uzapfa ariko nta ruhare wabigizemo, kuko gupfa ni ikintu twasanze, ariko nanone gupfa wiyahuye nabyo bikaba ari ikindi kibazo. Izi ngingo 10 cyangwa se aya makosa 10 tumaze kubona, ubundi yo ubwayo ni n'umuti. Buriya nyine wabiretse uko twagiye tubivuga, ugahangana nabyo, ukagerageza uko ushoboye kose, ibino bintu byose twavuze ukabireka, ukabyitwararikamo neza, rwose umuti waba uwubonye, umuti waba wawugezeho, noneho undi muti uba ukeneye ni wa wundi uza ukarangiza bwa burwayi wahise uhura nabwo, kubera ko urumva nyine uba waragiye ubikoresha igihe kirekire. Nabyo rero biba bisaba noneho kuba wakoresha umuti uhita ukuraho bwa burwayi, ariko akaba ari n'urugendo rutangiye rwo kuba wakomeza kwirinda kuba wakongera guhura n'uburwayi bujyanye n'igifu cyangwa se n'ubundi burwayi butandukanye bukomoka muri biriya twabonye. Reka kino kiganiro tube tukisubikiye aha ngaha, turagaruka mu kindi gice cya kabiri, ariko ku barembye cyane hari umuti nabarangira mwaba mukoresha, gusa imiti ni myinshi, ariko niba urembye cyane ufite ikibazo cy'igifu nk'uko twagiye tubigaragaza, ikintu ugomba gukoresha cy'ibanze kandi cyagufasha muri aka kanya, urafata amazi y'akazuyaze mu gitondo, itasi cyangwa ikirahure kimwe cyangwa se igikombe nyine wenda kiringaniye. Nurangiza ufata ayo mazi y'akazuyaze ukamuriremo indimu imwe, numara gukamuriramo indimu imwe ushyiremo ibiyiko 2 by'ubuki, noneho ayo mazi y'akazuyaze uyanywe. Reka dusoreze hano kino gice cya mbere. Niba hari ikibazo wagize, igitekerezo, nyunganizi, ushyire muri komenti. Niba utarakora subscribe, ubikandeho uyikore, kugira ngo nitujya dushyiraho n'ibi biganiro nawe ujye uba mu bantu bigeraho, noneho mukore share kugira ngo dufashanye, ubisangize n'abandi kugira ngo nabo bibagereho, dukomeze gufashanya, kuko natwe tubikora ari uburyo bwo kugira ngo dukomeze dufatikanye, dufashanye, turebe ko ubuzima bwacu, ubuzima bwawe, ubuzima bwanjye byarushaho kugenda neza. Bye bye, Imana ikomeze kubana nawe, kandi mwifurije gukomeza kugira ubuzima bwiza.